بسم الله الرحمن الرحيم ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi babu fadli raja umuryango wigisha ibyiza byo kwiringira wa nabi hurayra radiyallahu anhu ar-rasulillah sallallahu alayhi wa sallam annahu qala Allah azza wa jall أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حيث يذكرني والله لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم يجد ضالته بالفلاة ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإذا أقبل إلي يمشي أقبلت إليه أهرول متفق عليه وهذا لفظ إحدى روايات مسلم حديثي yaturutse kwa Abi Huraira Allah amwishimire yavuze ko intumwa ya Allah Allah amuhe amahoro n'imigisha yavuze iti Imana nyagasani yaravuze iti nge mba ndaho umugaragu wanjye anyeka kandi mba ndi kumwe nawe aho ansengirije hose ndahiye izina ry'Imana ko Imana yishimira cyane ukwicuza k'umugaragu wayo kurusha ibyishimo umwe muri mwe agira igihe abonye ingamiya yagendagaho yari yarayiburiye mu butayu bugari nuzanyiyegereza ahangana n'intera y'ikiganza mwegera ahangana n'intera y'ukuboko kuva mu nkokora kugeza ku mitwe y'intoki niyo anyiyegereje ahangana n'intera y'ukuboko mwiyegereza ahangana n'urutambwe niyo ajansanga atera intambwe musanganira nihuta yakiriwe na Bukhari na Muslim.